yari nari mfite gahunda yo gutsinda. Byagenze gute kuko namuhererekanyije rimwe rine nawe ukurikiraho tekniki taktiki uno munsi yari iyihe? Nyine twageze mu gasozi mbona nta handi hantu namucikira, ndataka bwa mbere arangarura, angaruye bwa kabiri nubwo natatse tangenda. Munsi ntabwo byari byoroshye kubera ko umuhanda ntabwo wari mwiza cyane, harimo amakorosi menshi. Mbese umuntu wawe uteguye azi gutegura, umeze nka kwatiriyamu yo mu Burayi. Ukuntu dusoje umwaka usoje wumva umeze ute wowe? Ukuntu nsoje nishimye, kuba nsinze isiganwa risoza umwaka ni ibintu byo kwishimira. Hanyuma wakoranye ute na Saverina? Saverina amfashe ku irapu ya tubura rapu itandatu ngo turangize. Twakoranye neza, dukora peace line ngo nyine bibaho gutsindanira kuri sprint. Uyu munsi ari kurusigo ya sirikwi kuri rapu ya cyenda, nagize ikibazo cy'igare rigiye ikibazo rirapfa, ndinde gare bampaye rirapfa, nafeshe igare inshuro eshatu biba ngombwa ko ngenda nirwa mbashakanye n'abari bari imbere. Ni kurusi yangoye ku giti cyanjye, biba nabafashe naniwe, biba ngombwa ko ntegereza sprit nubwo nari umusipuriteri. Ndimo kwitegura Tour du Rwanda, niyo mpamvu muri kubona ndi gukora ntikoresheje, kubera yuko Tour du Rwanda ni ikindi uhibeshuka ntiwitoze cyangwa se ngo ukomeze kuzamura performance yawe bishaka kujabuka ku munsi wa Tour du Rwanda. Aya nyanzira zamutse gusa hari amafomonti ashinze cyane, wumve ko rap ebyiri za nyuma zibanje kuba zangora, byabanje kuba byansaba gutekereza cyane kugira ngo izo rap ebyiri mbashe kuba nazisoza. Mwabonye ko karadiyo yabashe kuba yansatira kubera yuko nagerageje mu buryo bwose, kandi nitwa amarapu ari hejuru y'icyo, mwumva yari amarapu menshi cyane, ariko nyanzira zamuka, ariko ndanezerewe kuba nanone nayo nyegukanye. Ni ibintu binejeje cyane. Urakoze cyane. Iri siganwa cyangwa iri rushanwa ry'amagare Royal Nyanza Race rirarangiye, ariko impression dusigiye ni uko ryagenze neza. Ryagenze neza, abaturage bari bishimye, bari benshi barikurikiye, biragaragaza ko bari barinyotewe, biduha imbaraga zo kugira ngo twongere imbaraga mu gutegura andi marushanwa nk'aya ngaya. Turashaka kuvuga ko twivuze ko byazajya riba kabiri mu mwaka, buriya tugira event cyangwa se ibitaramo cyangwa ibirori kenshi mu mwaka, ariko tukaba twivuza ko mu byo dukora byose buriya tugira igitaramo cyitwa Nyanza twataramye, twagihuje rero n'isiganwa ry'amagare bikagira no n'ikindi cyarangiza umwaka nk'ubu ngubu. Nicyo turashaka kuvuga ko aribyo tuzategura, tukareba uburyo twajya tugira irushanwa inshuro ebyiri ku mwaka ribereye i Nyanza. Ni umwaka mu ntangiriro utaragenze neza cyane, kuko nibwo twari tukiva mu bihe bigoye bya Covid, ubuzima butaraba ijana ku ijana, ariko tuwushoje neza, kuko muri amezi atandatu asoza umwaka twabashije gukora amasiganwa agera ku munani mu gihugu hirya no hino, by'umwihariko muri ukwezi kwa 12 dukoze amasiganwa atatu. Biratanga icyizere yuko ubuzima bw'igare, ubuzima bwa siporo burimo kugenda buba bwiza, ku buryo umwaka utaha bizaba byiza kurenza ubu ngubu. Aya masiganwa uburyo twasinyanye n'uturere igihari ni uko gusinya byabaye mu mpera z'uyu mwaka, ariko hasinywe amasezerano y'igihe kirekire.
umwaka utaha uzaba ari umwaka wa kabiri twasinya henshi amasezerano y'imyaka itatu ku buryo guhera mu kwezi kwa mbere turatangirana n'amasiganwa menshi mu kwa kabiri Tour du Rwanda mu kwa gatatu umwaka wose tuzaba ari umwaka w'amasiganwa nta kuvuga wenda ngo tuzongera guhagarika mu gihe runaka no kuvuga ngo umwaka wo uratangirana n'ukwezi kwa mbere dufitemo Heroes Race tuzakora mu mpera z'ukwezi kwa mbere dufitemo Tour du Rwanda n'ayandi ndetse dufite n'utundi turere turimo kudusaba yuko twakongeramo twari dufite ubundi amasiganwa byibura 15 umwaka utaha ariko dukurikije ibiganiro byiza tugirana n'uturere birashoboka yuko hari naho tuzakora amasiganwa abiri cyangwa atatu muri buri kwezi.